Muraho, kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko wategura azolla. Tugiye kurebera hamwe uko wategura aho wakubaka aho kororera azolla kugira ngo ujye uyifashisha mu buzima bwa buri munsi, uyikoresha ibiryo by'amatungo. Muri video yabanje twabonye ko azolla igira poroteyine iri hagati ya 25 kugera kuri 35. Reka turebe rero uko wakikorera icyuzi cyangwa se aho kuyororera byoroshye. Muri iyi video tugiye kubasubirizamo n'ibibazo byose mwagiye mutubaza kuri azolla mugendeye kuri video yabanje. Mbahaye ikaze rero muri iki kiganiro. Nk'ibisanzwe, reka twakire uno mumama uturuka muri Noah Farm atugezeho byinshi ku bijyanye no kubaka cyangwa se gutegura aho wakororera azolla. Ikaze muri Noah Farm, reka turebere hamwe uburyo bwo guhinga azolla benshi bakunze.